Muvugana cyane bisigaye bituma umenyera. Wose kusigaye umenyera manura inkuba cyane. Wateze nyamanura imvura. Oya we, mudatuma mbigenderamo, ni ukuri kw'Imana, njye naje kwivuza byonyine. Hanyuma urahitamo kandi tukuvura. Ibyo wigira byose ni mfitanye isano na Ryangombe. Ari Ryangombe na Nyabingi turenze. Nukwanga mbabarira, uzi ko ujya kuza hano wasanze iyo ugiye ufite inosenta, ugomba kuva hano nkasigara inosenta njyenyine. Usigara ibiki? Nanjye ntabwo nahava, hano hantu ni mu butaka bwanjye. Ajya ajya ajya. Ntiwambwira uburyo inosenta ari iyawe nyimamezemo imyaka 3. Nanjye inoseta ni iyanjye ari gusa. Ntabwo ari iyawe. Ni iyanjye. Ajya ajya. Baruka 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 baruka. God have mercy upon us. Baruka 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 mwana wa baruka baruka baruka. Kasha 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 kasha. Nuko utangiye kunyikubitishwa udushyi, bite byawe? Utwo dushyire tugukange, ngwino waduguha umuti ukareba ukunigagura. Baruka baruka baruka, umufumu wanjye watangiye kunsuzugura. Uyu nguyu arakubeshya. Uyu nguyu atanga umuti ukabyuka uri muri tuwarete. Ba abantu bafite amagambo menshi nta bikorwa baba bafite. Iyo basivuga se ni iya nyoko? Wose ni iya nyoko. Kuba tuvugana cyane bisigaye bituma umenyera. Wose kusigaye umenyera manura inkuba cyane. Wateze nyamanura imvura. Oya we, mudatuma mbigenderamo, ni ukuri kw'Imana, njye naje kwivuza byonyine. Hanyuma urahitamo kandi tukuvura. Utekereze neza, Nyabingi ishobora kukuvura ukarara upfuye kandi iri imbere yawe. Afundi, reka mbabaza, ntabwo mukorana wowe n'uyu nguyu? Arakubeshya, uyu nguyu ni igicibwa, abakurambere baramwanze. Mujye gukura umuti nyawo nyawo. Mureke amashi, mureke amashi, mureke amashi. Turashize. Urabona atari satani. Imwe mbi. Dore telefone yawe nikuye mu mufuka yawe nagukozeho. Reba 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 reba. Fasha fasha, wabibonye wabibonye wabibonye. Nijyo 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 nijyo. Uzi ko urenze koko. Acha telefone yawe, acha telefone yawe, acha telefone yawe. Ushobora gutubura telefone ukisa ukayibura, ushobora no kugera mu rugo ugasanga ntayo ifite. Arakubeshya arakubeshya, genda bakuyabara, genda bakuyabara. Ushobora no kugera mu rugo ugahita upfa. Oya. Ndetse nanjye mfite umuti urenze. Oya oya oya, arakubeshya, icyo barata mu ruzi wa nyawe baranzi bose. I wonder. Sima bwawe tujye tujye. Don't beat someone's child. Sibona amayeri gikoresheje, ntabwo uzongera kuntwara umukiriya sha, ndabonye. Erega ibintu byose ntabwo bisaba imbaraga, hakenerwa ubwenge. Muganga wamuha umuti. Ntabirusha nanjye ko gakiriki ndakabonye ko kwivumbura, ntabwo uzongera kunjyana abakiriya. Jya umenya ubwenge wagapfumu wowe, nta bwenge uramenya. Nijye wishe akana? Oya, nijye wishe akana? Ariko sha. Uriya mupfuma ndenzeho burase nanjye aneyibe nditwara. Yego sha, nawe utware ntabwo ari bukuri, ntabwo uri burye, ntabwo uri burye narya nanjye uno munsi. Urugurisha umwe wenyine, nta wundi uri bugurishe. Baruka, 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 sha, baruka, sha, baruka, baruka. E dey take India help. E dey smoke Igbo. Abakurambere barakishima. Wese uri umupfumu? Uwo ni wo ndiwe. Mbona se wiyambitse nka jokeri? Shokeri? Oya, ni imitsiriko yo mu rugo, ni imitsiriko. Ariko sha, wowe bitewe n'amagambo ufite nshaka kwita ngutereza nyabingi nakwiye muri Uganda. Bunyabi? Nyabisindi wa kigo ryo sundi nimvuze ngo. God have mercy upon us. Aho nguru ukuntu uri kuvugiriza. Bose waruje kugura umuti se? Oya, nari nje kugura moto. Se boss, ko numva ufite umutima mubi? Uba ufite umwiza se kutawuriye cyangwa uwujyane mu cyamunara, inzara si ikwiciye hano? Y'inzara? Oya, inzembe. Ariko iki kintu ubanza kitanumva neza. Kumva? Kuvugiriza. Ariko boss, uri kuvugana umunabi, ushaka twaguha umuti. Umuti w'ikiza? Uwo ushaka nyine. Uwo muti urawufite se? Ase kuki wishanutse mwana? Ata boss, ndawufite. W'iki? Ase wowe watse kuvugiriza ubwo gutyo urimo n'ubwite ubu ngubu uri gushika abakiriya, ntawe washika rero. Rata boss, wowe nkurebye umuti waba ushaka ni uwo gutera akabariro cyangwa kubyibuha. Uwo muti rero nanjye ubu ngubu ndawuziranye, wo gutera akabariro. Turi kucumba. Iyo nyigezeho ndakivutura nk'amasaha nk'ane. Uwo muti muguhe? Uwo muti rero ntawo nshaka. Bose nawe uwo muti kariwo abantu bakunda kuza gusaba, uwanze gute? Wajya ureka kubangamira abakiriya, mon ami, wajya ureka umukiriya agahumeka. Se uyu mukiriya waje kugura moto. Bigaragaze ko uri umupfumu wa fake. Kiriya iyo uretse na moto n'indege ndazita. Reka ye. Kiriya, wikikanga ibintu bigutera ubwoba, njye na gari ya moshi nanjye ndayitanga. My Lord, Gato kiriya. I wonder. Tutagiye kure, waba ushaka ibigore byiza by'ibizungerezi, abana beza b'inzobe? Aya, wibeshya, kubyara abana b'inzobe ni njyewe. Reka ye. Ko kujya muri toilette ushaka kunya imiswi, igisubizo ni iki? Ariko igihe ushaka amafaranga, amazu meza n'ubutunzi bwinshi Oya. wanjye. Oya, ubyumvishe, ntabwo ari ukunya imiswi. Waba warwaye imiswi, igisubizo ni njyewe n'igikuvuga, ntabwo mvuze kunya imiswi. Ntabwo ndi guhangana n'uyu mupfumu wa fake n'ibyo byose wifuza. Waba utangira kugira igahita igwa cyangwa ukarangiza utaranatangira, igisubizo ni njye. Kandi uwo muti ari njye uwufite. Ese urabizi ko hari imbuto zikenewe kugira ngo abe muzima? You think say you dey wise? Uzi ko nabakubita mwebwe njyewe? Wowe wakubita abapfumu? Wowe wari wazana umwera ku nyowe na n'isoni. Ko dushobora gukora ibitangaza ukamera amenyo mu muhogo. Nshobora gukora igitangaza, ingoma y'amatwi ikimukira inyuma y'amatwi. Gusa waba uhinduye iki ko byose ariko gutwa? Ikigaragara mufite utugambo, ntabwo muzi icyari kinzanye hano. Njyewe mpagarariye komisiyo y'abapfumu, ibyo mwe mubizi. Kuki mumaze igihe mudasora? Uzi ko muba muri guhombya abakurambere? Reka ye. Mwe mutuma abandi bapfumu batabona imbaraga. Bagiye barya se? Imbaraga mvuga ntabwo ari izo zikurya, izituruka kuri nyabingi no kubandwa n'ibindi. Nyabingi, kubandwa, ibyo se bibaho se? Njye ntabwo nsora. Urabona abantu bigira abapfumu ugira ngo ni abanyabo. Never, njye sinzasora. Uwo nguwo wa nyawo nagenda kugurisha umuti anagukorera. My lord, are you one? Ndabona ikizamu gitsinze. Nashaka kureba umupfumu wa nyawe wampa umuti nshaka. Oya boss, erega nanjye ndi uwa nyawe, ndi umupfumu original. Rukara aranzi, rwa Rushingo aranzi, rwa Mwaka aranzi, rwa Mukora. Mwereke n'ipatanti se, nzanasura nanjye ndi umupfumu w'umwuga. Byakubibwira nyoko wowe. Boss, na certificat ndayifite erega y'abapfumu, nakwereka nabyize na kaminuza. Akajambo kanyuma nanjye nakubwiye, ubutaha ntukajya uhubuka. Ikindi, gukoresha ubwonko nimba ubufite, kandi nimba utabufite uzafate urusenda n'umunyu ushyire muri uwo mutwe wawe. Wowe n'urw'abagabo. N'abandi bakiriya barajya iwanjye. Wowe uzahura n'ibindi, ariko ikize ni igiki wowe nacyo? Nisi ni gati gatebe gatoki. N'ubundi sha, ibyo wakwigira byose bucya bwitwa ejo. Wabonye ikwepa ishuma, ariko nagutera n'urubuye. God have mercy upon us. How are you? Genda kumanina. Kabiwulira. Jesus is Lord. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer. Ego zibamboka. Erega ntabwo turi abanzi. Reka ye. Hakurya ndeba inzara ikunogorera hano, wanywa no ku kaji. Ubusundozi. Noneho ntabwo ushaka. Oya oya oya. Agarara n'umutima mubi wa mungane muvana. Umutima mubi, uwo mutima mubi se wava he? Ko Imana duhaye umugisha. Buriya ni nabyo kabisa. Buriya ariko twagiye tunagabana n'abakiriya. Ku by'abakiriya byo si igikombe cyanjye. None se basi zara nkamaremo. Kukamara byo birashoboka da. Ni ukuri zara. Ahubwo kamarimo nguhe n'akandi. Nta kibazo muvana. Se abakiriya Karabaye mwa. bitanga iteka nariwe. Agakombe naza kukakuzana nta kibazo. Agakombe ko God have mercy upon us. Iki nicyo gihe twongeye ducuka uburinda akazi. Soma cyo kunywa ji yanjye. Iyi ji rero niyo yakumagiye, nta bakiriya uzigera ubona. Tuza tuza, pfuye n'umuntu wese wanyweye kuri ino ji yapfa. Nicyo gihe rero ngo mukorane akazi. Nanjye ndagerageza. Wibitekerezaho cyane, ayo ni amaraso ya nyabingi. Nta buzima butabamo umuntu uyobya abantu, gusa ko nta kaji. Reka ye. Akira unyumvire kano kantu. Reka, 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 reka. Umva esi boy. Wambwiye ko ushaka umuti wo kuririmba. Uwo muti nawubonera kuri iwanyu. Imbuto z'amakanje ziraturagurika, twe ntitujya turyama, turatubagura fo. Hanyuma gucuragura no gutanga umuti bihuriye? Boss. Waje gushaka umuti cyangwa waje gushaka ubucuraguzi? Umva mwa bagabo, si ukuvuga ko ntazi kuririmba. Bruce Melody yaramfashe ancaho, The Ben ancaho, ndirimbye noneho na Meda banciyeho. Reka ye. Sinshaka ko Ish Kevin cyangwa se Zeo Trap bancaho, Fanta ye Fanta bancaho. Muramfasha iki? Njye nagiye mu magambo menshi, nta kintu twagufasha, ntacyo pe. Ni gute uza gushaka ibintu byagakozwe n'Imana? None siko namubazaniye mbizeye, nawe ntabwo wamuha umuti da? Indimu ntacyo wamufasha, ntacyo n'ikirenzeho. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Wanji? Bro, kuva mu gitondo byanze, singiye kuzicwa n'inzara aha ngaha. Gumana ubupfumu bwawe. Ikindi nababwira, abapfumu ni abafezi. Mu mazi. Turashize noneho.